impamvu namaganye imyuka mibi y'abadayimoni kuri uyu mubyeyi, namaganye imyuka mibi y'abazimu kuri uyu mubyeyi, namaganye imigambi y'abarozi kuri uyu mubyeyi. Ibingibi babirwa bamubwira ngo ndazakikira umwana, ariko ndabona ndarebesha amaso y'umwuka ngabona nje uyu mubyeyi. Oh raba baba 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 baba. Neza kwica kuba hanya ari kwa nyoko wanyu ntago ari kwa nyoko unteza amatwi ndafuze ngo musubiza nk'umukozi niko muko mama waba yigira ngo arasenga ibiki ubundi uriya muhungu muhora mutoteza aho yaturutse murahaza Sinshobora kujya gusengera abantu mu rugo cyane cyane abantu b'abategarugore nk'amwe. Nyizera nk'intama ye ngomba kumwereka ko ntari intama ye gusa ahubwo ngomba kuba n'indaya ye Senga we gusenga bikingure juru kangu tegereze ubundi ndebe ubwo pasteur bwaho ushingiye Gusenga bikingure ijuru bikusenga bimara umubabaro gusenga bikingure madame uvuye heza seko numva uri gusenga none se uturutse he ndumva ufite agahinda kenshi n'amaganya ubundi izamana uri gusenga n'Imana nyabaki none waba uvuye hehe se ahubwo ko nkubaza uvuye uturutse mama ziko Diamond, Miss Sinner Giants. Muna, I woke up Jaram and not even leave it in the Vigian's son. Even a pastor ages and go. Conhausa, Mushovara, Guchinichi, Narajera, the Shoka Cossing, Gomogrisha, Rico, Yaranani. Chan, Jenje, come here, a car you can do, Mushovara, Cob Jagenda Cause. Chani, Chani, Quan is there, and in her may. Gomba come here, a con hurry in her mayagus. I hope Gomba Coban in Diage. Ahubwo reka nze muhamagare Imana ibabare gusa yemere kuje Hello Mwiriwe Pastor Yesu ashimwe cyane Yesu ashimwe cyane ahabwe icyubahiro Ahubwo Imana ishimwe kuba mbashije gufatisha nimero yanyu yego najyaga mbahamagara nkababura ariko uyu munsi uko biri kose ndabafatishije n'ukuri nshimiye Imana cyane Pastor n'ukuri meze nabi
wihangane nk'umukozi w'Imana basure b'ukuntu wagera mu rugo uzu nsengere n'ukuri pastor meze nabi pe oya urihangana uze ku rusengero noneho tugusengere n'ukuri pastor meze nabi cyane ndumva ndwaye umutwe uri kundya meze nabi pe kandi nyine ubufasha bw'amasengesho yanyu sinyanjya gusengera abantu mu rugo urihangana ugere ku rusengero kuko bibamo ibibazo sinshobora kujya gusengera abantu mu rugo cyane cyane abantu babategarugore nk'amwe yego ndabyumva ariko sinabasha kugera ku rusengero byaba byiza nanjye nje ku rusengero ariko pasa n'ukuri meze nabi ntago nahagera yego nizeye ko hari ikimana iri bukore bitewe n'amasengesho yawe n'ukuri gerageza pasta ndagutegereje kandi meze nabi pe kandi ndumva ubufasha nahabwa ari uko waje ukansengera n'ukuri murakoze cyane kandi turabashimiye pe turabategereje n'ukuri Imana ibahe umugisha umwanya wanyu mugiye gufata muza kundeba n'ukuri Imana ibongerere imigisha itagabanyije wow bine yari yarigize nge nagera iwanjye ntago uri bunci kuko biri kose kanga utegereze ubundi ndebe ubwo pasiteri bwaho ushingiye subwo pasiteri nakora iki koko nakora iki ngo basi mbone ibyifuzo byanjye byibuze nubwo yayinshyira muri mwe gusa byanshimisha pe kuko ndumva mufitiye amatsiko yo kureba ukuntu abikora ndumva namushaka cyane ariko uko byamera kose nayinshyiramo nzakora ibishoboka byose mpaka ntinde kuko namara kunirinda nubwo nzamufatishije neza ntabwo reka nze muhamagare numva hanageze alo yego pasta mugeze hehe umukuru kw'imana inkuto z'utabare n'ukuri ndumva meze nabi cyane pe basi ngo ngwino nsengere byonyine muri kuza pasta nukuri ndagutegereje ndumva meze nabi cyane ngayihuta basi uze unsengere ndebe ko hari icyo imana yakora bisaba murakoze turabategereje wow aho ndagufite kabisa umunsi ntabwo uri bunceke ngayo uri kuba wivugisha ngo ndi intama yawe ndi intama yawe yego kuba intama yawe simbyanze ariko ngomba no kuba n'indaya yawe ngayihute nzi nkorere umuti pasta kingura kingura yegetseho ntaribi ntabwo wakinze Eh. Kumbo na warembye. Pasta meze nabi. Byagenze ute? Sinzi ukuntu byaje n'ikibazo cy'ukuri. Ariko ubundi yaba ari malaria ku buryo wajya kwa muganga. Oya pasta kunsengera byonyine nta kibazo kunsengera byonyine biraneza. Ubu wizeye ko ngaza amasengesho? Ngaho rero niba hari ibitagenda neza waba ubona byaguciye urubanza muri iki gihe aho ushaka kwiyunga n'Imana ni wihane waturi ibyaha byawe ubundi ngusengere kandi kubwo kwizera ndahamya ko Imana iri bugukize tangira waturi ibyaha byawe Imana ikubabarire Ndabaje muri iyi minsi nari maze iminsi mbeshya ariko Imana ikubabarire Imana ikubabarire Imana ikubabarire n'intege nkeya maranye iminsi yala babababababababa nk'izina rya Yesu ihane neza waturi ibyaha byawe uwiteka arakubabarira oh kandi kubwo kwizera ko imana ishobora kugutabara imana iragukiza reka dusenge mana data batwese uri mu ijuru
Imana ikomeye, Imana ifite imbaraga. Turi imbere y'amaso yawe. Uyu ni umukozi wawe, uyu ni umwana wawe. Era, Imana iragukiza. Mana data wa twese uri mu ijuru. Imana ikomeye, waduhaye ububasha bwo gusengera abarwayi bagakira. Mana waduhaye ububasha bwo kuvuga tuti, abadayimoni bahunge kandi bagahunga. Mana waduhaye Yes. Hello, my friend. I love you so much. This is Zatuzose TV. Or ZZ TV. You see. I love you so much. Subscribe on this channel. Here, comment, needed, share, and like. I love you. Welcome to channel. One more time, Zatuzose TV. Changwasi ZZ TV. Nkuko mubibona kuri yogo yacu nyuma y'abatubuzi series tubazaniye Senga series iraryoshye cyane ni nziza cyane ndayibakundishije icyambe kora subscribe hano ahantu hasi aho hatukura ukore no kunzogera kugira ngo ubu wa mbere ubazajya babona video zacu zose kandi nziza video zacu zirahari comment hasi share like ndabakunda cyane so much yeah.